Amen. Imana imuhe umugisha. Uku nawe aragize abaye umuvugabutumwa wa kabiri. Amen. Nazaho none ntayo mufite, nagezeho none mwayabuze. Naza ntekereza nk'abati se abantu noneho babuze ifaranga gute zo gutangira Imana itanze umuntu. Babuze ukuntu Imana yatanze umuntu, none babuze faranga zo gutanga ku bw'izo mpamvu. Imana ibahe umugisha. Mu by'ukuri turanezerewe, Imana ya Isirayeli ihabwe icyubahiro. Nta kindi kintu nza mbona mu isi gisa no kunezerererwa Imana, gutahura Imana. Ni ukuvuga ngo iyo tunezerewe ntituza duta ubwenge, tuba tubufite, ariko ntituba turi ino, tuba dufite ubwenge Imana ishaka kuko tugira. Ni ukuri tutakira dutekereza ibindi byose, tukumva gusa ubuzima turimo n'ubwenge dufite, nubwo gutahura kuko Imana idukunda. Yo, haleluya, amen. Turaganira namwe ijambo rivuga ngo ese ufite ayahe makuru azagukiza kuri urya munsi? Gusa nahe makuru wikoreye n'ibiki uzatangaza, n'ibiki bizagukiza kuri urya munsi? Imana ya Isiraheli ihabwe icyubahiro. Kera babashitsi basibuza amateraniro. Barwaye. Barwaye ariko barakira, Imana ibaha umugisha. Amen. Nanga umuntu usiba amateraniro ataramenyera igihugu. Umuntu azoza asiba amateraniro yaramaze kumenyera igihugu, avuge ati njewe naranubwe, nabonye ntobishobora, amaze gukubitika, bimaze kumva mu bitekerezo. Amen. Ukurushengererwa ntarabukunubwa niho agitangira ntaramenyera igihugu. Nubona ukamara amazu ukavuga ati ndamashije mbaye materaniro yo muri Amerika. Uzoba ukabakaba wenda nk'umwaka cyangwa imyaka ingahe. Amen. Ariko dutegerezwa kuyabamo. Amen. Reka dusome ijambo ry'Imana. Turaganira namwe umwanya mutoya, amasaha yagiye. Ni mu gitabo cya Yosuwa, ni ibice 14. Reka dusome umurongo wa 8, turaza gusoma uwa 12 n'uwa 13. Amen. Ariko uhagarare ku ijambo rivuga ngo ese ufite ayahe makuru azagukiza kuri ujya munsi, cyangwa se uri ayahe makuru azagukiza kuri ujya munsi. Amen. Dusome mu izina rya Yesu. Ijambo ry'Imana riravuze ngo ariko bene data twajanye bahisha imitima y'abantu ubwoba, jewe nomatanye n'Uwiteka Imana yanje rwose. Amen. Dusome 11. Ubu ndacyafite imbaraga kuko ubu ndacyafite imbaraga kuko nari nzifite urya munsi Mose yanyohereje. Amen. Ubu ndacyafite imbaraga kuko nari nzifite urya munsi Mose yanoherejeho. Amen. Dusome 13. Yosuwa aha Kalebu mwene Yosefu Yosuwa aha Kalebu mwene Yefuni umugisha, maze amuha umusozi witwa Heburoni ngo habe gakondo ye. Amen. Imana ibahe umugisha. Iri ni ryo jambo natekereje ko tuganira. Abantu begerane mu bitekerezo. Naho hano mu ikanisa ho byaragize abantu bazabanga kwicara imbere, ariko nta kibazo, n'inyuma harahari kandi naho ni heza. Amen. Naje gutekereza ijambo nsanga uko twokwifata kose. Amen. Ubwo wokwiheza amasheriya yose nuko noyihereza umuntu wese, icyaremwe cyose kigira uburyo bwo guhimbaza Imana, kigira uburyo bwo guhimbaza ifite ubushobozi. Nibishaka ntibise n'ibyo dukora. Amen. Hari igihe twebwe tuba dushaka kugira ngo bimenyekane kuko hariho kuramya Imana cyangwa se hariho guhimbaza Imana mu buryo bw'ikiremwa muntu ari uko bikozwe nk'uko tubishaka. Ariko icyo namaze gutahura, abaremwe bose bagira uburyo baza bahimbaza Imana iwabo, bitandukanye n'ibyo dukora, bitandukanye n'ibyo bakora, ariko byose Imana itegerezwa guhimbazwa. Yo, haleluya! Nicyo gituma tudategerezwa guceceka, tudategerezwa gutuza, tudategereza kubisuzugura, tudategerezwa kubikora kubw'agahato k'abantu. Dutegerezwa kubikora gusa kuko icyaremwe cyose gitegerezwa kugira gute? Guhimbaza Imana. Nigeze mbabwira ahantu twagiye mu giterane, abantu bararamya barahimbaza iby'iwabo nyine, iby'iwabo uko Imana yabahaye. Twebwe ngo tubirebe biratunanira pi, kuko sibyo twahawe. Ngo ndangize ndanezerwa, mbikuramwe amasomo menshi, ndavuga ngo ibyaremwe byose, abaremwe bose bafite uburyo bwo guhimbaza Imana iwabo. Yo, haleluya! Habe nawe ugira uburyo bwo kuyihimbaza iwanyu, naje mfite uburyo noyihimbaza mu wanje. Uwaremye wese afite uburenganzira bwo guhimbaza iki? Bwo guhimbaza Imana. Mana yawe icyubahiro. Paulo yandikira Abaefeso arababwira ngo kandi nicyo gituma mukwiriye kwirinda cyane uko mugenda, ngo mutagenda nk'abantu batagira ubwenge, ngo ahubwo mushishoze cyane kugira ngo mukore iby'Imana igize gute? Imana ishaka. Nicyo gituma hari impamvu zituma duhimbaza Imana. Hari umuririmbyi waririmbye aravuga ngo mwami ndategereje kugira ngo nsingire ico wagize gute, ico wambwiye. Aravuga ngo ni kenshi nakumvise Mana, umutima wanje urakwizera. Yo, haleluya! Ni kenshi twabonye iby'Imana ikora, imitima yacu irayizera, iravuga ngo reka tuza izera Imana, ndi kumwe nawe. Kutagira amakuru cyangwa se kugira amakuru mabi. Nowa yari afite amakuru y'uko Imana izogwa, imvura izogwa, sore. Abantu nabo bakagira amakuru, abantu badafite iyo bazoja, abantu b'ibiheka bakagira amakuru y'uko imvura itazogwa. Yo, haleluya! None babwira yeme imvura izagwa, ibintu bizahinduka. Mfite amakuru imvura izagwa. Abantu bakamubwira ati wowe urashaje, twe tuba tubona kuko imvura itazogwa. Ninde wabikubwiye? Ni Imana yabivuze. Imana yabivuze kuko imvura izagira gute? Izagwa. Kandi icyo Imana yavuze nibwo buzima bw'abera, nibyo birimo ubuzima bw'abantu. Yo, haleluya! Icyo tutabwiwe n'Imana, ubwo si ubuzima bw'abakristo, ubwo si ubuzima bw'abizera. Icyo Imana yavuze nibwo buzima dutegerezwa kugenderamo. Warangize umugoroba umwe imvura irabakubita ngo bare basohoka mu mazu bariruka, imvura ikabanyagira ikanyagira umukwe na nyirabukwe, sebukwe n'umukazana, abana na basekuru. Imana iri yo ngiyo yiturije, ntiyari ibyitaye, iyo gari yaravuze. Yo, haleluya! Nowe gusa arasuje gusa, ariko aranongoneye gusa mu mahoro, akavuga ngo Imana y'Isirayeli ishimwe kuko itazibesha, yambwiye kuko imvura izogwa, none imvura igize gute? Imvura iraguye. Twasomye amagambo y'abakozi b'Imana Yoshuwa na Kalebu, babaye muri buriya butayu imyaka myinshi, imyaka 40 bari mu butayu, bari mu ntambara ziteye ubwoba, bari mu bibazo biteye ubwoba. Ni ukuri. Kandi Bari abagabo bo kwizerwa, bari abagabo bari bazi neza ibyo Imana ivuze. Yoshuwa akareba, aratuza gusa, aravuga ati: "Njyewe nzakomeza gusa numva ibyo Imana ihayigira gute, Imana ihayibwira abera bayo mu butayu." Mu bibazo byinshi, mu bibazo biturenze, dutegerezwa kumva gusa icyo Imana igize gute, Imana ihayivuga, tutitaye ku marangamutima, tutitaye ku bindi by'abantu, tutitaye kuba kugubwa nabi k'umubiri, tukavuga gusa ngo: "Mana, dutegereje gusa, tegereje kuko hari icyo wagize gute, hari icyo wambwiye." Ngo ndangize, Mose arababwira ngo: "Nimugende muje gutata igihugu, nimugende muje gutata igihugu, nimurangiza tumenye ukuntu tuzogitera n'ukuntu tuzorasa n'ukuntu tuzogenda." Yo, haleluya! Abantu barahaguruka nk'uku twahagurutse, baragenda. Ngo barangize barinjira mu gihugu, barasamara. Ngo barangize bareba ukuntu igihugu giteguye, bareba abaturage ukuntu bameze, bareba ukuntu intambara zabo zigoye. Ngo barangize abantu baragaruka, babwira Mose ngo: "Ni ukuri twaragiye kandi twagize urugendo rwiza, tariko abantu baravuga ati abantu twasanze hariya, Abanaki bari hariya, ti ni ukuri bateye ubwoba." Ti twitegereje kuri iyi ikinyoma nicyo gituma kiza kirimbura umuntu. Yo, haleluya! Twitegereje, twabarebye, tubona n'abagabo barebare bashinguye, baraturuta mu gihagararo, barimo batwitegereza bakabona tumeze nk'amahanzi. Ti kandi natwe niko twaza twibona. Ariko Abanaki si bo babibabwiye, ni ikinyoma cyari mu mitima y'abantu cyenda gusa kubarimbura. Ni amakuru mabi bari bafite, ni amakuru mabi atarimo umurage, atarimo ingororano, atarimo agakiza, yenda kuganisha ku myugariro y'ikuzimu, kurimbuka. Yo, haleluya! Mose aratangara, aravuga ngo: "None turasubira mu Egiputa, turagira gute?" Ngo arangize arabana bariya nabo bavuge, hari hasigaye Yoshuwa na Karebu. Baravuga ngo: "Ni ukuri, ikintu kimwe bavuze gusa, abo bagabo ni barebare kandi ni banini, ariko ntibaza batureba nk'amahanzi. Kandi n'abitegereje nabonye neza, niba Imana ariyo yaduhagurukije, niba Imana ariyo yaduhamagaye, niba Imana izatwishimiye, nabonye tuzabarya nk'umutsima." Yo, haleluya! Warangize Mose yuzura umwuka, Mose yuzura umwuka, aravuga ngo: "Ni ukuri, ndahiye Imana isumba byose, ndahiye Imana ya Isiraheli, aho Yoshuwa, aho Kareba azakandagira, ndahamuhaye ibihe bidashira." Imana ngo irangize iteraho ikashe, irababwira ngo ababeshi bose, abazanye amakuru yose y'incamugongo, abazanye amakuru yose adahumuriza abera, abakuye imitima y'abera bose, bazarangirira mu butayu, nta n'umwe uzinjira muri Kanani, ngo usibye gusa Mose na Karebu, usibye Karebu gusa na Yoshuwa, abagabo bazanye amakuru ahumuriza abera b'Imana. Yo, haleluya! Ese amakuru ufite, ese amakuru wibitseho ariko arahumuriza abantu muri iki gihe? Amakuru wibitseho ariko arakiza ubugingo bw'abenshi muri iki gihe? Amakuru wibitseho hari abafite kuzinjiza muri Kanani? Warangize Yoshuwa aravuga ngo Mose arababwira ati: "Mukomeze urugendo, ni ukuri tuzatsinda." Ngo arangize baratera, baragenda, ngo barangize igihugu baragifata. Aho nashatse kuvuga, ngo arangize Yoshuwa yirengagiza Karebu, ahereza abandi bose imigabane, arabahereza gusa, naho Karebu gusa ariko aricara gusa, agatekereza gusa icyo Imana yavuze, icyo Imana yatumye umukozi wayo Mose. Ni ukuri, habe n'ubwo isi yotuzunguruka, n'ubwo ibibazo byotugota, ariko gusa tugifite gusa imbuto yo gutekereza icyo Imana yavuganye n'ubugingo bwacu, haracyariho ibyiringiro, kuko dufite kugera iyo tuja. Yo, haleluya! Neza, birashoboka, birashoboka. Warangize asigaye ari wenyine, aravuga ngo: "Ariko uku Yoshuwa ameze gute?" Warangize afata bene wabo, aravuga ati: "Muze tugende, nje kuvugana na Yoshuwa." Warangize baragenda, aramubwira ngo: "Ariko yo, haleluya!" Aramubwira ati: "Ariko wowe uza wibuka icyo Mose yavuze wa munsi turi Kadeshi Baruneya? Eh? Uza waribagiwe icyo Imana yavuzeho nje n'aba bantu babiri?" Ubwo abantu bari bahabuye imitima y'abantu, tukahumuriza abantu, tukavuga ibyururutse imitima y'abantu, tukabahamya Imana, none urandenganije gute? Aravuga ngo: "Icyo gihe nari mfite imyaka 40 ubwo twari Kadeshi Baruneya, ubu nyine mfite imyaka 85." Aravuga ngo: "Imbaraga nari mfite muri icyo gihe, uko nahamyaga Imana muri icyo gihe, ni ukuri hakika n'uyu munsi niko kimeze, ndashaka umugabane wanje." Yo, haleluya! Sinurengana, ntibishoboka, sinurengana. Ndaravuganye n'Imana kuri ujya munsi. Mose yari akihari, yarabivuze, twari kumwe n'abera, abagabo barahari. Yaravuze ngo nitugera mu gihugu uzampereza umugabane, uzampereza igihugu, uzampereze gakondo. Warangiza aramubwira ati: "Genda." Ni ukuri naje ndabyibutsa, hari icyo Imana yavuze wa munsi itumye Mose: "Genda ngo uhaye Babuloni." Hariho Abanaki, hariho intambara. Ngo arangiza aravuga ngo: "Nzazirwana kandi nzazitsinda, ntabwo bamfite." No, yabonye ga ariko Imana igira imbaraga, Imana igira ububasha. Niba uri umugabo, genda ngikiri igihugu ngiriya Babuloni. Heburoni iracyahari, iracyarimo Abanaki, iracyarimo ibibazo, iracyarimo ibintu bigoye. Genda ngaho ndahaguhaye, genda. Niba ari Imana yabivuze, izahaguhe. Yo haleluya! Aravuga mo Yoshuwa ntigeze acomplaininga, ntigeze agira ikibazo, ntigeze avuga ngo: "Se ni ukubera ko umpaye ahari intambara? Ni ukubera ko umpaye mu bibazo? Ni ukubera ko usubiye kuntica ubwa kabiri? Ni ukubera ko ungiriye nabi?" Yaravuze ati: "Sawa, nzaharwana kandi nzagira gute? Nzahatsinda." Ngo arangize apanga ingabo, ngo barangize Heburoni barayitera, barayifata. Ubu nyine hari amahoro yose, niyo gakondo, niyo gakondo n'ubu ngubu ya nani, ya mwene Nuni, niwe uhaba n'ubu ngubu. Kinga avuye, nzomubaza niba yarahageze akababona. Ya haleluya! Yeah! N'ubu barahari, baratuye. Ntabwo ishobora kurogoya umugambi w'Imana. Niba Imana ariyo yabivuze, niba amakuru wavuze, niba amakuru wikoreye ari ayo guhamya Umwami Yesu, niba amakuru wikoreye ari ayo kuvuga kuko bishoboka, ni ukuri hakika birashoboka mu izina rya Yesu. Nubwo abantu bavuga ngo Satani arakomeye, wowe komeza ubone kuko adakomeye, kuko uwo dufite arakomeye kumurusha. Niko bimeze kandi niko kuri. Kumva icyo Imana yavuze, kuzirikana icyo Imana yavuze, nizo mbaraga zabera gusa. Imana yabwiye Gidiyoni, iramubwira ngo: "Wowe wa munyembaraga we," akavuga ngo: "Wenda umunyabwoba." "Wa munyembaraga we, wenda umunyabwoba watwariwe." Oya, ni ukuri sindiyo, ntindihishe. Amakuru yari afite saa gutsinda urugamba, ariko Imana yari yaramaze kugira gute? Yari yaramaze kwemeza urugamba muri we. Yo haleluya! Ibi bizarangira dutowe ripoti, ibi bizarangira dutanga amakuru, ibi bizarangira badusome nk'izandiko. Niko umuririmbyi yaririmbye rero, n'umwanditsi wanditse ko aravuga ngo: "Muri inzandiko zisomwa n'abantu bose, ntimushobora kwihisha, mumeze nk'umudugudu wubatswe mu mpinga z'umusozi utabasha kwihisha." Imana iratuzi, izina, amazina yacu. Niko Yeremiya yavuze, aravuga ngo: "Wampamagaye mu izina rya Anjurance, mwaje narakwitabye." Ufite ayahe makuru azagukiza kuri ujya munsi? Wavuganye n'iki wishingikirije muri uru rugendo rwo kuja mu ijuru? Ntituzagwa nzira. Yo haleluya! Abandi bazarimbukira, tuzahaca tugende, kuko dufite iki? Dufite amakuru y'ihumure, dufite amakuru y'Umwami Yesu mu mitima. Ntitwenda gushogora, ntitwenda gucika intege, ntitwenda kubivamo. Ni ukuri ibintu by'Imana ni byiza, ni ukuri hakika. Ntuzi Imana ni ihumure ry'abera. Amen. Hari umunsi umwe Dawidi yicatekereza Imana, aravuga ngo: "Ariko Mana, uku abantu tuzakomeza tube mu nzu z'imyerezi, wowe uba mu ihema?" Yicaye gutya arabitekereza, aravuga: "Mana, ngiye kukubakira inzu." Ngo arangize Imana ituma Natani umukozi w'Imana, tugendere kubwira umugaragu wanje Dawudi, umubwire ngo ikintu yakoze cyakoze ku mutima, umubwire ngo namwemeye, ariko ntazanubakira inzu. Haleluya Yesu. Yo haleluya! Aramubwira ngo ntazanubakira inzu, ariko kubw'ibitekerezo bye byiza, ni ukuri muhaye isezerano. Ugende umubwire ngo ingoma yiwe, uwo mu nda ye ntazabura ku ngoma ibihe bidashira. Arambwira ngo umuhungu wawe Salomo niwe uzonubakira inzu, ariko wowe ibitekerezo byawe byankuyemo. Tuzi Imana ntizishaka ko tuvuga, izishaka ko dutekereza, kandi ni byiza isoma. Amen. Imana ntizisoma ibyo wavuze, izireba iriya mu bitekerezo, ikabona gusa ikintu kiraje gusa. Dawidi inshinga nuko Imana nayo yogubwa neza ikaba mu nzu. Imana iravuga ngo Dawidi nuko genda. Mureke dutekereze Imana, mureke dutange amakuru meza, tujane amakuru meza, tujane amakuru ahumuriza abera. Nuhura n'umuntu ucitse intege, umubwire ibyo kumuhumuriza. Amen. Ibiciye abandi intege tubihagararemo, turi abanyembaraga, niko kunesha. Nibavuga ngo muri Amerika ngo harimo ngo za divorce nyinshi, wowe uzovuge ngo ntabwo izuba. Ntiri muri Amerika, iri mu bantu. Rero abo ngabo irimo, wowe niba itakurimo ntaco bitwaye. Amen. Nibavuga ngo Satani afite imbaraga, wowe uvuge yuko atazifite kuri wowe, azifite ku banyagihugu. Imana Israel ibaha umugisha. Turanezerewe, naguwe neza cyane. Sinzi nimba abantu bazoza baramya Imana gute, ni ukuri hakika. Yo, haleluya, amen. Ibintu iyo bigwiriye biza bisa naho bitagwije nk'imbaraga, biza bisa nkaho bidafite imbaraga. Kuri ibintu iyo bigwiriye bizeba nka byinshi, niko yabazavuga nyine. Iyo wavuze amata cyane, amata ngo azaba amate. Naho ibi nabyo, nani wigeze kuvuga ijambo mu 2009, umukozi w'Imana umwe aravuga ngo ibi dukora ngo nabyo ngo nukubura ikindi twokora gusa, ngo ariko bacyari kibonetse ngo abantu bagikore kuko kugira ngo Imana ihabwe icubahiro, abantu bogikora kuko nta kirenze icyo Imana yakoze. Imana yigeze kwirahira iravuga ngo Abisiraheli bari barayobye, none ngo bafata abana babo bagabatambira ikigirwamana cyitwaga Moriya, ugafata umwana wawe ukamujugunya mu muriro kubera ikigirwamana. Imana irarakara, imererwa nabi, yumva ibyo bintu birayirenze. Noneho ubuyobe, amen, ubuyobe bugira umuvuduko. Ukuri kuza kugenda buke, ukuri kuza kugenda buke, ariko iyo gushitse ikinyoma kiza gihinduka ubusa. Tuzi ko ibintu byose byo gucana intege ngo abantu ntibabaja mu ijuru, ntibabaja mu ijuru. Ijuru niriboneka abantu baryinjiyemo, ibi ngibi bizohinduka ubusa. Yo, haleluya! Nico gituma amakuru ya Kanani ikiri amasezerano, byari intambara, ariko bamaze kuyigeramo amakuru yo guhera inyuma ya Kanani yabaye ubusa. Uhagarare ku izamu ryawe ugira amakuru meza. Imana Israel ibahe umugisha. Amen.